Shimwe Imana ibaho umugisha neshejwe n'Imana muri iki gitondo kongera kubana namwe turimo tuganira ijambo ry'Imana nta kidasanzwe umuntu abazanye ariko tuba turi kwibukiranya ijambo ry'Imana turi kuganira ijambo ry'Imana neshejwe n'Imana mu mutima wanjye uyu munsi ingiriye ubuntu bwo kugaruka kandi kuri icano kuvuga ijambo ry'Imana Yesu abaho umugisha Neserewe Imana rero yakurinze nangirandinda nkurarikiye n'ubundi kuza kubana nange muri uyu mwanya wo gukurikirana ijambo ry'Imana Yesu aguha umugisha turi kumwe n'undi n'umukozi Imana mwubaha Imana Imana ikomeje kungirira ubuntu bwo kundinda no kunyongera imisi yo kubaho kandi ndayishima cyane ndayishima nyishimira ko nawe yakurinze reka dutangire dushima Imana Imana iduhaye umwanya Imana iduhaye ibihe Imana iduhaye kongera kwibukiranya kuri Zaburi n'ibihimbano by'umwuka Imana ishimwe data turagushimye tugushimiye kuri Imana ikomeye tugushyize hejuru kuri Imana idahinduka uravuga bikaba wategeka bigakomera isi nagenere ihimbazwe uyu munsi wari uzi ni itariki mwami wemeye ko twongera kuganira ijambo ryawe izina ryanire ihimbazwe ndasenze Uwiteka Imana nyiringabo kugira ngo iri jambo ryawe aho rizagera hose n'abasagyumva bose bazahabwa umugisha wo kurushirizwa kungukirwa haleluya kubw'iby'imbaraga zawe zikomeye ugikorera mu ijambo ryawe mu izina rikomeye rya Yesu ndasengera mwene data ndasengera inshuti y'umusaraba ndasengera uyu mubyeyi ndasengera uyu mugabo ndasengera umusore n'umwari n'umwana mutoya bagiye gukurikirana ijambo ryawe haleluya nibagira umugisha nibakira umugisha oh haleluya urakoze mwuka wera jambo ryawe ni umutsima utera imbaraga jambo ryawe riradukiza jambo ryawe mwami niryo ryaremye ibyo tubona bibiliya irambwira ngo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo haleluya byaremwe n'ijambo ryawe reka hagira ibiremeka mu isi y'umwuka hagira ibiremeka amina haleluya muri ubu buzima tubamo bwa buri munsi ndagushimye ko kudahinduka Ntangiranye natwe amateraniro nka Alpha ndabyizeye urasozanya natwe nka Omega nsengiye umuntu wese udukurikiye umwuka wera nuza musobanurire utanga umugisha kuri buri wese ugiye kumva ijambo ryawe kandi iri jambo ryawe rihindure byinshi mu mibereho yacu urakoze urakarama kubikoze tugushimiye ibiremwe nawe none ahangaha biraba ngo biremwe none asi bya kera amen haleluya reka ibyo bibe nkuko uwiteka ijambo ryawe rivuga Yesu abaho umugisha ndabishimiye ndabakunda reka tujye mu ijambo ry'Imana tutaratinda twumve iki Imana dushakaho twumve iki Imana itubwira kubwa ijambo ry'Imana Imana ikomeze kuduhana umugisha mu izina rya Yesu ngarutse kukwibutsa ibyo dushobora kuba twaraganiriye cyangwa warumvise n'ahandi ariko ijambo ry'Imana rihora ririshya kuko Imana twizeye ntabwo ihinduka ni Imana y'ibihe byose ni Imana iriho kandi yahozeho Imana yacu ishimwe uyu munsi natekereje ko turi buganire Zaburi ya 33 hari ijambo rikomeye ryanejeje umutima wanjye numva nari gusangiza kugira ngo dufatanyirize hamwe kumva ibyo Uwiteka adushakaho Imana ishimwe Bibiliya iravuze ngo mwabakire anutsimwe haleluya mwishimire uwiteka gushima gukwiriye abatunganye mushime haleluya mumushime uwiteka haleluya inanga mumuririmbire ishimwe kuri neberu y'imijya 10 haleluya mumuririmbire indirimbo nsa mumucurangire inanga n'ubwenge muyivugishe ijwi rirenga kuko ijambo ry'uwiteka ritunganye imana ishimwe imirimo ye yose haleluya ayikorana umurava umurongo wa 5 uravuze ngo akunda gukiranuka n'imanza zitabera isi yuzuye imbabazi z'Uwiteka ijambo ry'Uwiteka niryo ryaremye ijuru haleluya umwuka wo mu kanwa ke niwe waremye ingabo zo muri ryo Imana ishimwe ateranya amazi yo mu nyanja nk'ikirundo asingura imuhengeri mu bubiko haleluya isi yose yubaha Uwiteka abari mu isi bose bamutinye kuko yavuze bikaba yategetse bigakomera Uwiteka hindura ubusa imigambi y'amahanga akuraho iby'amoko yibwira imigambi y'Uwiteka ikomera iteka ryose haleluya ibyo yibwira haleluya mu mutima we bihoraho ibihe byose Imana ishimwe umurongo wa 12 hari amagambo akomeye hahirwa ishyanga rifite haleluya Uyu murongo urakomeye rifite Uwiteka ho Imana yaryo ubwoko yitoranirije kuba umwanduwe Uwiteka areba mu ijuru areba abana b'abantu ari mu buturo bwe haleluya areba baba mu isi bose Imana ishimwe niwe ubumba imitima yabo bose haleluya
Imana ishimwe akitegereza imirimo yabo yose umurongo wa 16 nta mwami ukizwa nuko ingabo ze ari nyinshi intwari ntikizwa n'imbaraga zayo nyinshi haleluya Imana ishimwe ifarashi nta mumaro igira wo gukiza ntizakirisha umuntu imbaraga zayo nyinshi 18 dore ijisho ry'Uwiteka riri kuba mwubaha riri kubategereza imbabazi ze ngo akize ubugingo bwabo urupfu abarinde mu nzara badapfa 20 imitima yacu itegereza Uwiteka niwe mutabazi wacu n'ingabo haleluya idukingira imitima yacu izamwishimira kuko twiringiye izina gegera 22 Uwiteka imbabazi zawe zihora kuri twe nkuko haleluya tugutegereza Imana ishimwe dusomye ijambo rikomeye ririmo amagambo menshi ariko ndagerageza kuri sobanura nkoresheje incamake haleluya iyi ni bibiliya itubwiye ijambo rikomeye ngo mwabakiranutse mwe mwishimire Uwiteka ariko ijambo riratubwira ngo gushima gukwiriye abantu batunganye haleluya Imana idushoboze kandi duhe imbaraga dufite amashimwe menshi hari by'Imana yakoze mu ruhande rwawe hari n'iby'Imana yakoze mu ruhande rwawe anje ndetse ngo turi nabakiranutse niko biritwise ariko ngo mwabakiranutse mwe mushime Uwiteka ngo kuko gushima gukwiriye abantu batunganye Imani imbazwe oh haleluya nagize ikifuzo muri iki gitondo ndavuga ngo Imana impe gutungana rwose intunganye ingirira ubuntu numva nawe nisengesho nakugira ngo dusenge hari ukuntu muri rimbyigeze aririmba aravuga ngo mana nyesa nkurubura ngo nyogesha amaraso wavuye ese niki gituma bibiri yivuga ngo mwabakiranutse mwe mwishimire Uwiteka ngo ariko gushima ko abakiranutse ngo gukwiriye ko twongera gutungana rwose Imana idutunganyirize imigenzereze kugira ngo tuyishime reba umwaka utangira hari imihigo myinshi twahi hari ibyo twabwiye Imana ngo nuturinduka abana natwe byinshi yarabikoze ibisigaye itarakora nibyo bikeya kandi nabyisabikora suko yabinaniwe nuko isaha y'Imana ibitaragera rero mu minsi yo gushima haleluya Naweze ntekereza sanga Imana yaturokoye impfu nyinshi sanga Imana yaturokoye impanuka nyinshi sanga Imana yaturinze amakuba n'ibyago byinshi sanga Imana yaraturinze hari byo gushima niyo mpamvu biriwa ngo mwabakiranutse imwe ngo nimushime Uwiteka ngo kandi gushima Uwiteka bikwiriye abantu batunganye Imana ishimwe nakomeje soma Bibiliya haleluya sanga ku murongo wa gatatu ndetse ngo muririmbire Uwiteka Imana igikunda ko tuyiririmbira amen haleluya ya ukaririmbira Uwiteka nange nkamuririmbira niby'igiciro kuririmbira Imana yacu niby'igiciro kuvuga gukomera kw'Imana ngo muririmbira Uwiteka indirimbo nshya haleluya ngo mumucurangire inanga n'ubwenge mumuvugirize haleluya ijwi rirenga niducurangira Imana dukoresha ibyuma dushyiraho iby'amajwi arenga tuvuga gukomera kw'Imana tuvuga icyubahiro cy'Imana tuvuga imirimo itangaza iyo Uwiteka yakoze haleluya naje gusoma ku murongo wa 13 harambwira ngo Uwiteka areba ari mu ijuru areba abana b'abantu bose Imana ngo iri mu ijuru ireba abana b'abantu bose ireba abatuye isi bose ireba abanyarwanda ikareba n'abanyamahanga Imana yacu ihimbazwe ngo ireba abana b'abantu bose haleluya hari ishimwe rikomeye mfite nuko ijisho ry'Imana rikureba nuko ijisho ry'Imana rindeba yewe wiringira Uwiteka yewe usenga Uwiteka yewe ushaka Uwiteka jya wibuka yuko ijisho ry'Uwiteka rireba bari mu isi bose Imana ishimwe umurongo wa 14 haranditse ngo ari mu buturo bwe bwera areba abana b'abantu bose bari mu isi haleluya ari mu buturo bwe bwera areba abana b'abantu haleluya abo yaremesheje ibiganza bye hari impamvu Imana ikwibukije kwikureba shima Imana ari kubyibuka ko Imana ikureba wigabanya mwishimwe wikongera kuko Imana yacu iradukunda 15 ngo niwe haleluya ubumba imitima yabo bose haleluya akitegereza imirimo yabo yose Uwiteka abumba imitima yacu twese ngo akitegereza imirimo dukora haleluya gukiranuka dusaba naho dukorera naho tugendera naho tuvugira hari impamvu zo gushima Imana ni nyinshi twatangiye tuba ngo mwabakiranutse imwe mushime Uwiteka ngo kandi
kandi gushima kuradukwiriye hari byinshi inshuti yanjye oh haleluya uyu munsi kutari muri kane uyu munsi kutari muri karindwi uyu munsi kutari tutagusize irusororo hari ishimwe hari benshi bakuwe muri uyu mubiri ntacyo twabarushaga ahubwo n'ubuni imana yatugiriye n'urukundo rwayo natwe ngo dushime uwiteka dushime imana 17 na 18 ku murongo wa 18 nahakunze cyane ngo dore ijisho ry'uwiteka riri kuba mwubaha riri kuba tegereza imbabazize ijisho ry'imana riduhoraho shuti bakundwa bene data aho tugenda aho turara aho dukorera haleluya muri yo 13 harambiye ngo dore ijisho ryanjye ryarebye ibyo byose haleluya ngo ndabimenya ngugutwi kwanjye kwara byumvise ngo kandi ibintu tuzi ngo ni Imana irabizi impamvu Imana ibizi ni iyihe nuko yashyizeho ijishi reba yashyizeho ugutwi rumva yaremye akanwa nayo iravuga haleluya niyo mpamvu twumvise umuririmbyi avuga ngo rega dusenge Imana ivuga shuti bakundwa bene data shuti z'umusaraba twasomye Zaburi 33 ndakwingingira kuyisubiramo senga Imana b'imbere y'Imana shima Imana birakwiriye ko dushima haleluya uwiteka dukora ibikomeye natwe turishimye no kuba duhagaze tukivuga ijambo ry'Imana no kuba ugihagaze ucyumva ijambo ry'Imana waba uri mugenda aho uri hose haleluya ndashima Imana yaduhaye ubwo bwinshi bwo gukurikirana ijambo ryayo ijambo ry'Uwiteka haleluya igaremye ibiboneka n'ibitaboneka Imana ishimwe haleluya ngo ijisho ry'Imana ryarebye ibyo byose naje kukubwira ngo ufite amashimwe naje kukwibutsa Imana yagukoreye ibintu byinshi ufite amashimwe ariko mu mashimwe yawe reba haleluya nasomye biri ramwe ngo gusenga kumukiranutsi kugira umumaro mwishye asenganye umwete ngo ariko gusenga kumuntu wacumuye ngo nikizira mu maso y'Imana namashimwe haleluya amen amashimwe yawe iyo atambukije imbere y'Imana mani kangu umwana wanjye ari kunshima kandi mu byo ashimamo aranakiranuka amashimwe yawe abayitsubahiro abayimbaraga imbere y'Uwiteka Imana yacu oh haleluya narinje kukwibutsa ku ijisho ry'Imana rikubona amina haleluya ijisho ry'Imana rirareba hagahigeza abwira Imana ngo uri Imana ireba yari mubone aho abantu batamubonye Aburahamu babyaranye ntiyari yamubonye haleluya umuryango avukamo ni wari wamubonye ariko Imana imurebera mu butayu iramwiyereka ivugana nawe ikora ibitangaza ngo arangije yubura amaso aravuga ngo mana we uri Imana ireba Imana yacu irareba Imana yacu irareba nagwa yerekwa nagwa ari Bayari nagwa ari Dagoni nagwa ari Ashera ni Imana y'imbaraga nyinshi ngo igireba rero abakiranutsi igireba abantu yaremye igireba bari mu isi bose haleluya ikamenya uko tubayeho umurongo wa 19 ngo ikize ubugingo bwa burupfu haleluya ibarinde mu nzara badapfa Imana ishimwe Imana igikiza ubugingo bwacu rupfu ikaturinda mu nzara. Maze imisi ntekereza ku nzara kumva abantu bati inzara inzara. Ariko Bibiliya ivuga iki? Ngo azatera inzara itari ibyo kurya n'ibyo kunywa kuko ibyo imvura yagwa n'ubu murabibona dufite umugisha irimiragwa abantu bagahinga bikera. Ahubwo ngo azatera inzara y'ijambo ry'Imana. Shuti mukundwa mwene data ongera usome ijambo ongera ukunda ijambo ongera usengere mu ijambo uzaba uhawe umugisha Imana shimwe haleluya murongo wa 20 aranditse ngo imitima yacu itegereza Uwiteka niwe mutabazi wacu n'ingabo idukingira umutima wawe nutegereza Uwiteka umutima wanjye nutegereza Uwiteka nimba hari ikintu kijya kinezeza ariko na Dawidi yarakivuze byaravuze ngo narishimye cyane ubwo bambwiraga ngo njye mu nzu y'Imana iyo mbyutse nkumva Imana ifunguye amaso yanjye nkumva inyemere ifunguye amaso y'umutima nkumva yemeye ko mbumbura kanwa nkavuga ijambo ryayo biranezeza mba numva ari iby'icyubahiro mba numva ari iby'agaciro kenshi mba numva haleluya oh n'umuririmbyi wavuze ngo iyo umuntu ari mu mwuka nkaba yumva yaguruka ngo iyo umuntu ari mu mwuka nkaba yumva ari umugeni arangije aravuga ngo tuzajya mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato tube twarigezemo ahita avuga amagambo akomeye arav
mvuga ngo ijuru ryahumuye iyo mbyutse nkumva Imana inyemereye nk'uyu munsi ntago mushaka kubibona urebye mu mutima wanjye nuko bitashoboka wabona umunezero mfite mane yanoranishe mu bantu benshi mane yanoranishe mu mamiliyari y'abantu yaremye irambwira ngo uyu munsi mvugira ubwira abakiranutsi banshime ubwira abanyarwanda banshime ubwira abarundi banshime ubwira abanyafurika n'abaherereye mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi babasha kumvira ijambo banshime ese ntago ufite ibyo gushima imana ukaba waracecetse wiceceka shima imana haleluya ngo abakiranutsi bashime uwiteka imana yacu ihimbazwe hano rero hatubwiye ijambo rikomeye ngo akize ubugingo bwabo urupfu abarinde mu nzara badapfa imana iturindira ubugingo haleluya yo bari mageragezwa imana yabwiye satani ngo mu byuvuga mu byukoraho ubugingo bwa yobu n'ubukoreho muririmbye aravuga ngo bari mu mahoro y'uwiteka nawe isi yahinduka twebwe turashinganye ubugingo bwawe buhishwe mu maraso ya Yesu Kristo habari mu mababa y'Uwiteka nawe isi yahinduka barashinganye ngo Uwiteka arinde ubugingo bwacu haleluya ngo Uwiteka araturinda no mu nzara tudapfa nubwo abandi bahuye n'inzara y'ishamba ry'Imana woweho Imana iguhaye ijambo ry'Imana Dawidi avuga amagambo akomeye haravuga ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho narinje kukwibutsa ko ubugingo bwawe burinzwe kandi no mu nzara ntago uzapfa yaba iy'umwuka yaba iy'umubiri haleluya ni ijambo ry'Uwiteka ribivuga ngo Imana irinda Abisirayeli n'umuririmbyi arabivuze ngo ntabwo ahunikira ngo kandi ntagasinzira ndumva mfite umunezero kuko Imana yatubwiye ngo dushime ese nicyo ugiye gushima Imana ese wararwaye iragukiza ese warucitse intege ese waruri mu buzima bwo kutagira Yesu arakwiyereka none haleluya Yesu atuye muri wowe nawe ugendera muri we ese rebosayini graya imirimo ya kamere yakurangaga Yesu yayigukuyeho agwa kwera imbuto z'umwuka hari ibyo gushima Imana oh Imana ishimwe ibuka Imana yarahabaye haleluya muri njye bwangwa ho data na mama batabaye ngo Imana warahabaye ndanezerwa ese wari muri chansiye ese wari mu bucuruzi wanabyanze ese akazi waradepozaga bikangana n'Imana yakaguhaye ese wabonaga akazi byarangiye kagiye guhagarara Yesu arongera kugirira neza wongera kugirirwa icyizere usubizwa mu kazi haleluya shima Imana n'umuririmbyi wabivuze ngo shima Imana mutima wanjye shima Imana haleluya ngushimire uwakubatuye Imana ishaka ko tuyishima kandi ibyo kurya by'Imana ni amashimwe ibintu byose Imana ishoboye kubyikorera ngo ariko yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo turamye Imana tuyihimbaze tuyishime haleluya ngo tuyishimishe inanga na nebera ibyuma by'amajwi arenga turirimbira Imana bene data biradukwiriye Imana ishimwe umurongo ukurikiyeho wa 20 haravuze ngo imitima yacu itegereza Uwiteka niwe mutabazi wacu n'ingabo idukingira mutima utegereje iki abantu bajya bategereza ibintu byinshi bitandukanye ariko biravuze ngo umutima wanjye utegereza Uwiteka niwe mutabazi wacu n'ingabo idukingira merutse kuba ndi mu rugo ndasoma nsanga ijambo ry'Imana riravuga ngo mana ndubura amaso yanjye ku misozi ngo mbe gutabarwa kwanjye kwavahe ngo ni kuva Uwiteka waremye ijuru n'isi ese gutabarwa kw'abakiranutsi ese gutabarwa kw'abakristo ese gutabarwa kwacu kurava hehe hano Dawidi amina havuga ijambo rikomeye ngo imitima yacu itegereze Uwiteka numva umutima wanjye utegereje Uwiteka niwe mutabazi wacu mu mwuka mu bugingo no mu mubiri niwe mutabazi wacu Imana ishimwe 21 ngo imitima yacu izakwishimira kuko twiringiye izina gera Imana ishimwe mitima yacu iramwiringira twiringiye izina gera twiringiye imbaraga z'ukuboko kwezi kiza twiringiye imbaraga ze kuko ari umwami ushobora byose Imana ishimwe 22 ngo Uwiteka imbabazi zawe zibe kuri twe haleluya nkuko tugutegereza Imana ishimwe jambo ry'Uwiteka riravuze ngo Uwiteka
mateka we imbabazi zawe sibe kuri twe twebwe turagutegereje ni Dawidi wabivuze haba ngo kugirirwa neza n'imbabazi bizanyoma iminsi yose nkiriho ngo nange nzahita mba mu nzu y'Uwiteka ngo kandi nzahabiteka ryose haleluya ibi mbikubwiye kubera iki Imana ikeneye kwishima Imana ikeneye ko ibuka imbabazi yakugiriye muri imbyaze ng'imbabazi z'umukiza zamuzanye kuncungura natabitswe n'ibyaha byanjye ngo nari mwisaye y'ibyaha ngo Yesu aramfata haransayura nari mu bubi bwinshi ariko Yesu yaraje ancunguza amaraso y'igiciro ampubwiza bwe Imana ihimbazwe haleluya Urashimurinde ndashima ndinde haraho Yesu yankuye uyu musindi umubyeyi ushima Imana uyu musindi umubyeyi waruhuwe na Yesu muri ngeze ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye reka ngewe nawe dushima Imana reka ngewe nawe tuvuye ngo ijisho ry'Uwiteka rireba bakiranutse rireba abantu bari mwisirika bamenya Imana itugirire neza nshuti yanjye ese hari ishimwe utashimye Imana kandi wari warayibwiye ngo Mana nubikora nza gushima tujya duhiga byorose tukabangwa mana nubikora nzagushima haba mama twebwe haraho tugera ngo isi yose nzayizenguruka ngo nzayibwira kuri umwamugira neza ngo nzayibwira ukuntu uri Imana itabara ngo nzayibwira ukuntu uri Imana ishobora byose ngo nzayibwira ibyo wangiriye ariko Uwiteka yamara gukora ibyo twamusabye tukibagirwa ese bibiri tubwira iki ngo nugera mu gihugu Uwiteka kujyanamo ngo tumaze kujya tumaze guhaga ngo ndetse no kororoka kw'imikumbi yacu tumaze kugira umugisha ngo turamenye ntituzibagirwe Uwiteka Imana yacu nshuti yacu nshuti yanjye ndakwingingira mu mbabazi z'Imana Yakobo yigeza ahiga umuhigo hari magenda arabango mana nujyana nanjye aho nzaba ngiye ukabana nanjye kandi nagukama ibyo kurya n'ibyo kunywa ibyo kwambara reba ibyo Imana yaguhaye wasanga binarenze ibyo ngibyo ngo nkagaruka kwa data amahoro ngo sinzabura kugushima we yahize imihigo myinshi habati nzatanga kimwe mu icumi nzatanga amaturo urashaka ko bivuze ngo nzasura abarwayi birashaka ko bivuze ngo nzafasha abakene birashaka ko bivuze ngo wambaye ubusa n'unyambika nzabambika ibyo wahize rero ibyo wahize gerageza uhigure imihigo wahize ariko uyimo gushima Imana kuko harageze ishisho ry'Imana rirareba shuti yanjye Imana ireba nibyo utekereza Imana ireba imigambi yawe Imana imenye ibyo utaravuga haleluya haleluya ndabona hari abantu bagiye gushima bakongererwa ubundi buntu bwiza bw'Imana hano yarashimye yabonye Samweli mutambya mwatura umugisha harongera byara abandi bana nawe shima Imana yongere kora ibitangaza nawe shima Imana yongere kuremera andi mashimwe kuko Uwiteka avuze ngo mwabakiranutse imwe mushima Uwiteka ngo gushima gukwiriye ubwoko bwe butungana nimbaraho ntashimye uko bikwiriye Mana imbabarire ndagusengera nawe mu mbabazi z'Imana bitekerezeho nimbara ahantu utashimye Imana uko bikwiriye ibuka uko wahize ibuka uko wasengaga waba uri mu rusengero waba uri mu butayu waba uri mu nzira waba uri mu kazi yewe wasengeye hose ntago nabasha kuwamenya ari kwibuka ibyo wabwiraga Imana niba hari ibyo utakoze ubikore kugira ngo icyubahiro cy'Imana cyerekanwe ndumva nezerewe Imana navuga ngo uyu mwanya itekereze cyane uguti ni iki gitumye Imana ivuga ngo dushime ndumva ari umwanya mwiza Imana iduhayeho umugisha reka dusengane Imana dushime Imana ko itwibukije ko hari amashimwe dufite kandi tugomba kuyishima Yesu aguha umugisha uri Imana y'imbaraga nyinshi uri Imana y'ubushobozi bwinshi uri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera uri Imana itagira ikinanira uri Imana itaruha uri Imana itarambirwa ndasenze ngo uyu muntu wahize amashimwe ntayashime wagambiriye kuvuga ibyo wamukore ntabivuge wavuze ngo azatanga uwamya ntabikore hari ibyo twahize Mana yaravuze ngo azafasha azatanga itura azabikora gute Mana ha rebo sinemanda ntabwo nsuku uyu mwene data yabivuze ntabwo nsuku niyo muvandimwe yabivuze ntabwo nsuku niyo musaza wanjye yabivuze Mana uyu mukuru wanjye cyangwa murumuna wanjye muri Kristo Yesu hari uko yari yarahigiye imbere yawe rekaho tutagenje
nk'uko twahize utubabarire uduhe imbaraga duhige mu izina rikomeye rya Yesu dore amashimwe tubanye menshi kandi ntago turi gushima kandi witeguye kudukorera n'ibindi mwami mwami witeka duhe imbaraga dushime urakoze Kristo watubwiye ngo mwabakiranutse imwe mushime witeka ngwerega gushima haleluya kwa bukwa bagabo kwa bukwa bagore kwa bukwa basore n'inkumi kwa bukwa abana batoya gushima gukwiriye abatunganye haleluya urakoze Kristo kuduhaye akanwa katurishimwe ryawe muri byaza ngo akanwa kanjye kaza kuririmba mutima wanjye kunezeze ngo mana wakire ishimwe mwami witeka urakoze uduhaye umugisha utagabanyije ndagusengeye ngo imbaraga z'umwuka wera zikuzeho ndagusengeye ngo uhishurirwe ibyo wari waragambire gushima wari waribagiye ubushime ndagusengeye ngo umwuka witeka kubashishe gukora icyo ushaka oh haleluya ndakubwiye ngo ijisho ry'Uwiteka riri kumwe nawe humura witinya oh amina yakoze biriya mu ruhande rwawe iraza gukora n'ibindi uvu ukuntu umuririmbyi yavuze ngo ibyo yakoze nibyo byari bikomeye haleluya kubakiye ntiyakwima urubyaro yaguhaye urubyaro ntiyakwima ibatunga yaguhaye menelefare ntiyakwimira abantu ubwenge Imana ishimwe oh haleluya witeka himbazwe oh haleluya yaguhaye kwiga ikaguha diplome ntago yakwima akazi oh yatumye twita nina igiye gutuma ubyara witeka himbazwe yaguhaye kwinjira mu rusengero nita kwemera kubura ubugingora rugezemo dore guhaye imbaraga zo gukiranuka no kuyoborwa na mwuka wera no kugenda nk'uko Imana ishaka yagutuje aho utuye ntago yatuma abarozi bakugirira nabi ngo wapfire ahubwo igidukirisha ibipfu by'abwiriza imbaraga z'Imana ziraje nk'uko inzoka ya Mose yamize iz'abakonikoni aho utuye imbaraga zirerekanywe z'Imana kuri uwo musozi oh haleluya kuko hari ibinanijwe n'imbaraga zima nari numvise ngo amashimwe arahari ariko Imana yongeyeho n'andi mashimwe haleluya oh Imana ishimwe oh yaguhaye kujya mu mahanga ntago yahakwimira umugisha ahubwo umugisha ugiye kuboneka Yesu abwira Petero ngo noneho nagucundura hari abagiye kunaga inshundura zabo barobe ibyari byaranze byemere mu izina rikomeye rya Yesu urakoze mwuka wera hari abantu Imana ihuje n'abantu bataherukanaga kugira ngo bahindukire umunezero mu kuganira kwabo bahantu ubuhamya bibukiranye iby'Imana yabakoreye bashima Imana urakoze Uwiteka nyiringabo ngaho bana na buri wese umuhumugisha mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen.